Hari n'abameze neza cyane. Yitwa MCM Kedogo, kugira kuri YouTube channel Kedogo 50 TV no ku Isango Star. Negera umunyamakuru. Hano twageze mu karere ka Gatsibo, Inkunga negera umunyamakuru. wa Kageyo, mu ntara y'Iburasirazuba. Turi kuganira n'urubyiruko rwaho kugira ngo batubwire imibereho yabo cyane ko tubasanze mu myidagaduro mu kibuga cy'ahitwa mu Gisiza. Reka dutangire nk'uko mubibona kuri kamera zacu, turi kumwe n'umuturage, aratangira twibwira neza. Kameramani, jya ufata nawe ku ruhande, nawe ubwo hepfo ugiye rwose. Wegereje kuri hambere hariya. Amazina yawe witwa? Amazina nitwa Isenga Sandrine, nkaba nubuka mu mudugudu wa Joro, mu kagari ka Bururi, umurenge ni Muhura, nkaba naje kwifatanya namwe. Kuri kuvuga gakeya cyane, byagenze? Ntabwo ari gakeya cyane, ndongerejwe cyane. Reka tugusabe wongere ijwi, hanyuma unatubwire imikino hano tubasanze ikumariye iki nk'urubyiruko? Imikino hano mudusanze Wayize we. nk'urubyiruko nyine, ikintu imariye, twakinaga nko mu muhanda, tuza kwifatanya hamwe nk'urubyiruko. Ubu tutura agatsinda, dufite imyuga, tuzagura muri ibi bihe bisanzwe. Ubu twari turi gupanga kugura nk'akagurube muri ino minsi, turaza kukagura katuzamure tugura. Kuvuga nk'aho ari kamwe cyangwa ari na gatoya cyane. Muri ino minsi turaza kuzigura ingurube zituzamure, turi kwiga n'imyuga, tujye tunadoda. Ibyo ni iterambere risanzwe nk'urubyiruko. Reka turebe imibereho yanyu, mubayeho gute, cyane cyane abakobwa. Cyane cyane abakobwa, imibereho yacu, urumva, imibereho yacu tuzurira hano mu kibuga ku munsi wa gatandatu abanyeshuri bavuye kwiga. Njyewe sinkugiye kukubeshya ngo niga, siniga, ariko mbonye ubushobozi nakiga. Byagenze bite kugira ngo uve mu ishuri? Uko byagenze kugira ngo mve mu ishuri, njyewe nabuze ubushobozi bunjyana mu ishuri. Mbonye umuterankunga akangura amakaye, akangura imyenda y'ishuri, najya kwiga, akananihirira, nkajya ndira ku ishuri. Icyabuze ni ubushobozi? Cyabuze, mfite ubushobozi bukeya, n'ababyeyi banjye bafite ubushobozi bukeya, yego. Hanyuma wenda wagarukiye mu wa kangahe? Nagarukiye mu mwaka wa kane primaire. Wakomerezaho? Nakomereza. Wenda wacikije amashuri ryari? Nacukije amashuri ryari? Ni kera, hashize umwaka wose. Hashize umwaka. Ni ukuvuga ngo uramutse ubonye ubushobozi wasubira? Njyewe ndamutse mbonye ubushobozi cyangwa umuterankunga, njye nasubira kwiga. Wenda se ubona urubyiruko rwa hano muri aka kagari, muri uyu murenge tubasanze, cyane cyane rutiga, rubayeho gute? Rutiga ukuntu rubayeho, dutura amatsinda, twabona nk'amafaranga tukagenda tuzamuka gake gake, tukagura ihene, tukiga imyuga, tukazagura n'imashini tukadoda. Ibyo bikorwa uvuze bigeze hehe ugerageje kureba? Ibi bikorwa ahantu bigeze, urumva ntabwo birazamuka cyane, biracyari hasi cyane, ntabwo turazamuka cyane. Reka tujye mu gice kijyanye n'imyidagaduro. Urubyiruko rw'ahangaha mukora gute kugira ngo mwidagadure? Urubyiruko rwa hano kugira ngo twidagadure, dukora siporo z'amaguru n'iz'amaboko n'izo kwirukanka. Aha dusanze mwakina umupira w'amaguru, hari n'umukino wabanje. Ni bande batsinze, byagize? Umukino wabanje, habanje uw'abakobwa, twatsinze 1-0. Hanyuma wenda iyo muri gukina bibamarira iki, bibafasha iki? Iyo turi gukina, ikintu cy'ukumariza nk'ingingo z'umubiri ziba ziboshye zirabohoka. Nk'ubu ngubu nta kintu umuhungu yakora ntabasha. Ni mweho cyangwa n'abandi muri muratora? N'abandi tuba turi kumwe dukorana imyitozo, usibye yenda batayikora, sinzi uko bameze nabo, keretse uko bimeze. Ubona urubyiruko rukora siporo n'urutayikora batandukaniye? Urubyiruko rukora siporo n'urutayikora, dore nk'aho aho dutandukaniye, ubu hari ibyo nakora watabasha. Yego. Nk'ibihe? Nk'ibihe? Ubu nshobora kwirukanka isaha, ariko we isaha ntayiruke. Hanyuma wenda ubona bibamariye iki? Hari urubyiruko wenda rujya mu ngeso mbi bitewe n'uko bagiye gukina, isanga biraba? Hano ntabwo biba, reba, kubera hano tuba turi abantu benshi b'abakobwa, tujya ku nama, nta mukobwa ugitaha saa 1. Yego. Gutaha saa 2? Wapi, dutaha saa 12. Saa 12 mwazize? Yego. Wenda tugana ku musozo, ni nk'iyo nama wagira urubyiruko, cyane cyane udakora siporo? Nk'inama nagira urubyiruko kurutakora siporo, baza tukisungana, tukajya izo nama, tukava mu ngeso mbi. Nk'abi. Bahita babireka. Hari abajya biba? Gusa baburamo, ntibabura rwose. Aravuze ngo ntabwo babura, simbizi neza niba muri kano kagari cyangwa n'umurenge hari abajura bahari, muraza kubitubwira neza. Umusore, umeze neza? Wowe witwa? Ndayisenga Jean Pierre. Hari ibintu avuze ngo urubyiruko rwanga ngo hari abiba n'abatiba, abo biba biterwa n'iki kugira ngo nabo bibe? Biba barariba, hari ukuntu abana baba baravuye mu ishuri ari batoya, ugasanga umwana afite nk'imyaka nk'icumi siyiga. Ibyo rero nibyo bituma niho ibintu bihera nyine, abantu urubyiruko rwiga. Nose urubyiruko rw'inaha ngaha, cyane cyane abahungu, bakora siporo? Cyane cyane abahungu, hagakurikiyeho n'abakobwa, gusa ntabwo ari bose. Biramariye. Dore ikintu bitumariye, ureba nk'ubu hari utuntu umuntu nyine, hari siporo umuntu aba azi nyine mu mubiri we, kandi umubiri we ukagenda neza. Hano haba hakunda guhera imikino myinshi inyuranye buri ku cyumweru, ndakeka imipira. Ubona bimariye iki abantu? Abantu ikintu bamariye nk'urubyiruko, ikintu biba bitumariye nk'ubu ngubu, hari abantu nyine tuba twahuriye nk'aha ngaha, bikatubuza kuzerera no kuba umuntu wenda akajya no kwiba, ariko uwo munsi ntabwo aba yibye iyo yaje kureba. Bivuze ngo siporo iramuhuza, ntabe yajya mu bujura. Nibyo byonyine rero ko mubona kwitsa ku gihe cy'ubujura bishobora kuba intangamuhari? Ibintu by'ubujura ntabwo ari cyane, ariko Nta zindi ngeso bajya bajyamo zitari ubujura? We n'ingeso n'iz'ubusambanyi nazo bakunda kuzikora. Urubyiruko rw'inaha rukunda gusambana? Ubusambanyi ahubwo ari byo bibandaho cyane, kubera kuko ibintu Ibyo bintu byo birakomeye, bateraho za konti. Bakanywa n'ibiyoga, ibiyobyabwenge. Ni iki gituma ubona urubyiruko rw'inaha ngaha rukunda izo ngeso? Ingeso ureba ni cyane cyane ni inzoga nizo. Ibiyobyabwenge. None se wenda nk'urubyiruko rw'inaha ngaha rushaka gutera imbere, bakora iki kugira ngo bateze imbere? Ikintu bakora ni ukujya ugatsinda, ukorora, ugahinga, hanyuma ukagenda witeza imbere n'ubundi ujya hejuru gutyo. Wenda nko ku giti cyawe ugeze he mu iterambere? Ku iterambere ubu akantu keza nyine nkeneye nakagura bitewe n'ubushobozi nyine bwanjye. Okay, ni icyo usaba noneho inzego z'ubuyobozi cyangwa se urubyiruko rwawe? Ikintu nsaba nk'ubuyobozi ni uko bakurikirana nk'abantu banywa ibiyobyabwenge, hanyuma bakagira nyine bakabakurikirana cyane ntibazongere kubijyamo, umuntu akabagira n'inama. Ni izihe nama wagira urubyiruko? Inama nagira urubyiruko, bakagize nk'urubyiruko nyine tukaruteranira nk'ahantu hamwe, bakaganira, urumva? Bakaganira, hanyuma mbega bagahuza uturimo bagakora. Urakoze. Ariko watubwiye ko witwa? Ndacyayisenga Jean Pierre. Muri uyu murenge niho tuzi? Oya, ni mu murenge wa Remera. Umurenge wa Remera. Wavuye i Remera uza hano kurikira umupira? Eh. Urawukunda? Ndawukunda cyane. Ni ukubera iki ukunda? Impamvu mukunda, numva nishimye, nezerewe rwose, nta kibazo. Hanyuma ubonye ute igice cya mbere ko kirangiye, ukibonye? Igice cya mbere ko kirangiye nyibonye neza, nta kibazo. Kuvuga ngo mu Rwanda se nabwo urawukunda cyangwa kujya hano? Cyane rwose, umupira mu Rwanda hose ndawukunda. Nko mu Rwanda neza ikintu Kipe ya Muza AS Kigali ndayikunda, n'Amavubi na Rayon byose. Izo kipe zose zifanira icyarimwe? Ya, ntabwo ari icyarimwe. Ufaniye ikipe muri izo ngizo? Fana Rayon. Umufana wa Rayon, kubera iki? Kubera n'ubundi Rayon ubundi biri no ku mwanya wa mbere, kandi ikanatsinda, ntabwo igipfa gutsindwa. Nuko itagipfa gutsinda. Ubu noneho iramutse itsinzwe wayifana? Oya, ntabwo nayivaho. Urakomeza. Ivuye ku mwanya wa mbere, se bwo wagumye ukayifana? Nabwo none se n'ubundi ko bizawugarukaho. Wenda se niba ukunda Rayon, watubwira nk'abakinnyi batatu cyangwa bane uzi muri Rayon? Abakinnyi nka batatu nzimo, we ba Muhire Keve. Umwe. Hakazamo na sorry, mubabare, ntabwo njya mbasha kubakurikirana cyane, mbasha kubakurikirana cyane. Urakoze cyane, turagushimiye. Namwe ndabashimiye. Yego, arakoze cyane rero, ni umwe mu basore bangaha muri uno murenge wa Kageyo, ni mu. Kibuga cy'umupira nyine, hari kubera umupira ahazwi nko mu Gisiza. Tugumya tuganire n'abandi baza kutubwira. Musore, wavuze ko uzi abakinnyi benshi ba Rayon, yego? Baragiye mu kanya, turagana n'abandi, mukomeze mubane natwe. Urabazi musore, urabazi, Reka turebe, reka twumve nawe musore, biteze byanze. Turaza kuganira nabo, reka tubanze dukurikire uno mukino, turaza kuganira nyuma y'amakuru.